Mukorera icyayi, ushyiremo ubuki akayiko kamwe, banza unywe. Akayiko gato kamwe k'ubuki n'utundi tubiri tw'isukari. Wanyumvise? Wanyumvise neza? Ngo genda ukore ibitandukanye n'ibyo nkubwiye. Nje. We, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ninde wakubwiye ko ngiye kunywa isukari? Ninde wakubwiye ko nywa isukari? Ari, ubu iminsi umaze aha ngaha ntabwo uzi icyo nkunda n'icyo nanga. Ntabwo uzi icyangiza ubuzima bwanjye n'ikitabwangiza. Ku buryo ushobora gutinyuka ukama isukari ingana gutya. Twavuganye ngo iki? Ntabwo twavuganye ngo wite ku kazi kawe. Reba ukuntu ngize. Ngo ndagutwitse. 10,000 bivuyeho ku mafaranga. 10,000. Naguhaga 40, ubu ndaguha 30. Nta soni. Uratinyuka ukama icyayi kirimo isukari ingana gutya? Uri kugira ngo unyice? Gira vuba none aha ngaha, kandi ubwo ndavuze amafaranga 10,000 ndabikukase. Alice, wazanye itoroshi ukahanagura ibi bintu umenya aha ngaha. Urabona ntibikomeze kwicara mu mwanda nk'uyu. Ariko ugira ubwenge buzima cyangwa ntabwo utekereza? Ko ndeba ariko ntazi ukuntu wabaye we. Uratinyuka ukama ibintu nka biriya?